Yesu ashimwe cyane, amahoro n'imigisha biva ku Mana Data twese mwiza, bikomeze bigwira hagati muri mwebwe bakunzi b'umusaraba, bakunzi bya televiziyo y'Urukundo TV, abo dukunda kubana cyane umunsi ku wundi. Imana y'amahoro ikomeze bahaze ibyiza kandi ikomeze bishimire cyane muri byose. Gusa dushima Imana cyane ko yabanye natwe mu buryo bwose butandukanye. Imana yaraturinze kuba twahera mu kwezi kwa mbere kugera isa turi mu kwezi kwa 12, kwa tugiye gusoza umwaka. Muri make ku bakristo twamaze gusoza umwaka burundu, twamaze kuwusoza ubwo twasoje kuri 25 z'ukwa 12, ubwo twari turimo twibuka cyane umucunguzi wacu waduhesheje byose, waduhesheje icyo bita agakiza, watumye twongera kwiyunga n'Imana, watumye twongera kugira hagati muri twe icyo bita ubumana, watumye agakiza kongera gutubonekera. Muri make uwaduhesheje agakiza, kuko yasano y'ibintu muri make avuga ngo muri we niho tuzabonera ibwiza bwose n'ibintu byiza byose bituruka ku Mana. Gusa Imana ishimwe cyane ko ntabwo yigeze iduterana muri byose. Kuba Adamu wa mbere yarakoze icyaha, icyemera ikatuzana Adamu wa kabiri kugira ngo aze abe yakuraho bya bindi byose, akemera akatutangira twese ababi, kuko cya mbere twagomeze gukirwaho iteka ry'uko byarangiye burundu. Ariko Imana ishimwe cyane kuko ntabwo yigeze ibyemera, ntabwo byagenze nk'uko umwanzi yari bigambiriye, ntabwo byagenze nk'uko Satani yashakaga. Imana yaraturinze, Imana yakomeje kuturengera. Kuba muri make urukundo rukomeye cyane dukunze nubwo rwatumye cyane itanga uriya mwana wayo wikeneye, kugira ngo twebwe abizera cyangwa twebwe abazamwizera tuzaga icyo bita ubugingo buhoraho. Ni nta kindi ubundi gikenewe. Icya mbere cyo ko Imana yaragukunze ikaba yatanga uriya mwana. Abantu bose bari ku isi, abantu bose Imana yarabakunze, kandi umuntu wese avukana ishusho y'Imana, avukana ubwiza bw'Imana. Ariko iyo wageze mu isi ni wowe ubwawe niho hitamo icyo ugomba icyo ushaka, kuko icya mbere cyo abantu benshi cyane bagiye bahitamo kuba basa n'ibyo bishakira, badashaka gusa n'ibyo Imana ishaka. Ariko iyi saha nta kindi, Kristo yaje kugira ngo aruhure izo ndushyi, kuko icya mbere cyo abantu benshi cyane bararushye, kandi n'isi baracyarushye, kandi nta nubwo bizi yuko barushye. Ariko Kristo aracyari ku ntebe y'imbabazi, kandi we ubwiwe ari ku ntebe y'imbabazi, arategereje avuga ngo nawe ngwino nakuruhura. Mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange, mwese ndabaruhura. Nimwemere mwese ko mwaba abagaragu banjye. Muri make kuba wakwemera Kristo ko umugaragu wiwe, aho ngaho ntacyo bitwaye. Amena. Ntacyo bitwaye na gato. Buriya icya mbere cyo yaje avuga ngo ajye kuba yaruhura wowe nanjye, ahubwo ni wowe ugomba kuba wabigira mu cyo bita uruhare. Amena. Rero dushimana cyane ko yakomeje guturinda. Iki ni igihe cy'umwaka turimo dusoza umwaka. Dushima Imana cyane ko yagiye bana natwe mu minsi yose yashize, yabanye natwe mu buryo butandukanye. Ntabwo yigeze idutera, ntabwo yigeze itureka, ahubwo yabaye mu ruhande rwacu. Twagiye tuyibona mu buryo bwinshi butandukanye. Hari uburyo wagiye ubona Imana, hari uburyo yagiye kwigaragaza mu buryo bwinshi. Imana ishimwe cyane ko itigeze idutererana. Imana ishimwe cyane ko yakomeje guhaba. Imana ishimwe cyane ko hari byinshi yagiye ikora mu ruhande rwawe nawe uzi. Gusa turashima cyane ko turi cyane kuri iyi minsi yo kuba twasoza cyane uyu mwaka. Ni iminsi y'agaciro cyane, iminsi y'umumaro cyane. Imana ishimwe ko yakomeje guhaba kandi ko yagiye iturengera mu buryo bwose bushoboka. Mwese cyane ngume cyane kubifuriza cyane Noheli nziza n'umwaka mushya. Mbere ko Noheli ubundi ihora muri twebwe, niko bavuga ngo Noheli yarashize, ariko Noheli ihora muri twebwe iteka ryose, ibiri muri twebwe. Ahubwo mwese mbifuje Noheli nziza n'umwaka mushya muhire wa 2023. Uzabira umwaka mwiza cyane, umwaka w'amata n'ubuki, umwaka wo kurusha cyane guhembuka mu buryo bw'umwuka, umwaka wo kurusha cyane kubana n'Imana kurusha ibindi byose. N'umwaka mbifurije cyane. Rero mureke cyane dusenge maze tukomeye cyane, twumve cyane amagambo y'amashimwe dushimira Imana, kuko Imana agiye iba mu ruhande rwacu mu buryo bwacu twagiye tubona. Uri Imana nziza, uri Imana ifite imbaraga, uri Imana ishobora byose. Ndagushimiye kuri mwiza kandi ubereye bose beza, mu izina rya Yesu Kristo. Komeje kuba mu ruhande rwacu Mana, komeje guturinda,
ukomeje kutwigaragariza mu izina rya Yesu. Uwiteka abaye mu ruhande rwacu, ntabwo wigeze Mana udutererana, ahubwo warigaragaje, ahubwo watubereye maso, ahubwo watubereye ubwugamo. Mana twarakubonye, waturinze imigambi y'umwanzi, waturinze impanuka zitandukanye, waturinze ibitero by'umwanzi. Imana ishimwe, Mana ishimwe cyane kubyo yakoze muri uru ruhande, kubyo yakoze mu ruhande rwacu. Uwiteka warigaragaje, Uwiteka ari uko wagiye wigaragaza. Imana nishimwe cyane kutigeze utureka, Imana nishimwe cyane ko wagiye utubera amaso kandi ko wagiye uturigaraniye muri byose mu izina rya Yesu. Imana y'amahoro, Mana tugeze umwanya w'ijambo ryawe, twembe ijambo rwose udushigikire. Mana ntabwo ari njye ugiye kurivuga, ntabwo ari bagiye Mana kuryumva, ahubwo iri jambo Mana uzurishigikire. Mwuka w'imbaraga azaganze, ineza y'Imana iziganze, wirukane imbaraga zose z'umwijima, wirukane ibitero by'abadayimoni. Mana byose ukubite hasi mu izina rya Yesu. Ibitavuga Imana byose ubikureho. Iri jambo utera abantu umwete wo kumva ijambo ryawe, kandi Kristo muzima we ntabwo ari njye ugaragara, ahubwo Mana agaragaye wowe rwose Kristo mwiza, mu izina rya Yesu. Urakoze kujye kuba natwe, urakoze Mana kujye kudushigikira. Sabye nize nzi ko ubikoze kwa Kristo Yesu umwami wacu, amen. Mureke dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Zaburi 124 niyo tujye gusomaho. Zaburi 124 niyo turi busome yose, ko ari imirongo igera mu 8 niyo turi busome. Ni Zaburi 124, Zaburi 124 niyo tujye gusomaho. Umutwe w'ijambo uravuga ngo indirimbo ya Dawidi y'amazamuka. Murongo wa mbere: iyaba Uwiteka atari we wari mu ruhande rwacu, aba ariko Abisirayeli bavuga nonaha. Iyaba Uwiteka atari we wari mu ruhande rwawe, wowe kanaka bari kuvuga nonaha. N'aba Abisirayeli babivuga, ahubwo aba ari wowe ubivuga. Iyaba Uwiteka atari we wari mu ruhande rwawe, iyaba Uwiteka atari we wari mu ruhande rwawe, nawe uzi igisubizo ku by'uko byari bimeze. Iyaba Uwiteka atari we wari mu ruhande rwacu, iyaba Uwiteka atari we wari mu ruhande rwacu, aba ariko Abisirayeli bavuga nonaha. Iyaba Uwiteka atari we wari mu ruhande rwacu, ubwo abantu baduhagurukiraga. Imana ishimwe cyane. Iyaba Uwiteka atari we mu ruhande rwacu, ubwo abantu baduhagurukiraga. Amazi aba yaraturengeye rwose, isuri iba yaratembye ku bugingo bwacu. Imana ishimwe. Amazi aba yaradutembanye, isuri iba yaratembye ku bugingo bwacu. Amazi yihindurije aba yaratembye ku bugingo bwacu. Uwiteka himbazwe, utadutanze kuba nk'umuhigo w'amenyo yabo. Ubugingo bwacu ubukize nk'uko inyoni iva mu kigoyi cy'abagoyi. Ikigoyi kiracitse, natwe tuvamo turakira. Gutabarwa kwacu kubonerwa mu izina ry'Uwiteka waremye ijuru n'isi. Amena. Iyaba Uwiteka atari we wari mu ruhande rwacu, ubwo ba bandi baduhagurukiraga. Abarozi barahagurutse, abicanyi barahaguruka, Satani arahaguruka cyane, akora uburyo bwose bushoboka. Impanuka zari nyinshi, impfu zari nyinshi. Hari benshi wabonye babaye abasazi, hari benshi wabonye bapfuye kandi bagiye bapfa maze guhatambuka. Hari benshi bagiye basohorwa mu mazu ukabibona. Hari benshi babaye mu buzima butandukanye bakaburara ukabibona. Hari benshi bagiye bahura n'ibintu byinshi bitandukanye ukabibona. Ariko Uwiteka yabaye mu ruhande rwawe. Vuga ngo amena nyine. Uko Uwiteka iyo ataze kuba ari wo mu ruhande rwawe, nawe iyi saha hari uko byari kuba bimeze. Ariko Uwiteka ashimwe cyane kuko niwe wabaye mu ruhande rwawe. Amena. Uwiteka niwe wabaye mu ruhande rwacu. Iyo ataza kuba mu ruhande rwacu, byari kuba byararangiye burundu. Iyo ataze kuba mu ruhande rwacu, byari kuba byarashize rwose burundu. Ariko Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe kuko yabaye mu ruhande rwacu. Imana ishimwe kuko yarahabaye.
Imana ishimwe cyane kuko yabaye mu ruhande rwacu maze iraturinda maze iraturengera. Uwiteka yaraturinze ibigoyi byinshi bitandukanye. Abenshi muri twebwe twakabaye turi bimugiye isaha, abenshi muri twebwe twakabaye twarapfuye iyi saha, abenshi muri twebwe twakabaye twarasaze iyi saha, abenshi muri twebwe twakabaye twarafunze iyi saha. Kandi icyambere cyo impamvu yari gutuma useba zari kuba zihari ari nyinshi. Icyatuma usebwa kirahari, icyari gutuma uhura n'igisebo kirahari, ariko Imana ntabwo yigeze ibyemera. Uwiteka yabaye mu ruhande rwacu. Muri make yaturinze kuba twaseba, yaturinze kuba twaba umwandu wa babandi, yaturinze kuba twaba murengezi mwiza, yaturinze kuba twaba cyane uwo bahagurukiraho bakabadutwara uko bishakiye. Imana ishimwe cyane kuko ntabwo yigeze itureka. Amena. Iyaba Uwiteka atari we wari mu ruhande rwacu, ugabisha baduhagurukiraga burundu, baba baratumize bunguri. Ariko ikigoyi kiracitse, natwe dusohokamo cyane turakira. Muri make uzarebe cyane, muri make kwa kundi watega inyoni ariko inyoni ikaza kugucika. Natwe niko bagiye badutega, bakadutega imitego myinshi, bakavuga ngo kanaka uyu mutego agomba kugwamo, ariko twagiye tuyisimbuka kubera umugambi w'Imana. Niyo mpamvu Imana yirinda cyane ijambo yagiye tuvugaho. Ikindi Imana yirinda cyane, Imana irinda cyane icyo yakuvuzeho kugira ngo izagisoreshe umwete wayo. Hari ukuntu yakurinze. Imana ishimwe, Imana ishimwe kuko yagiye ihaba, Imana ishimwe kuko yakoze iby'imbaraga, Imana ishimwe kuko ntabwo yigeze igutererana, yakoze iby'imbaraga kuri wowe. Iyaba Uwiteka atari we, haleluya, iyaba Uwiteka atari wari mu ruhande rwacu, ugabisha baduhagurukiraga. Baraduhagurukiye cyane, tubona cyane byarangiye, bashaka cyane iteka ryose baradutega mu nzira zose zishoboka, bumviriza amatelefone yacu mu buryo bwose bushoboka, bakora byinshi bitandukanye. Ariko Uwiteka yarigaragaje, yaratwitangiye. Uwiteka yaremera avuga ngo ntabwo ariko bizaba kuba mutegereza, nta n'umwe uzigera akogwa n'isoni. Uretse ababaza nta mpamvu, ariko nta nubwo numva impamvu nimwe watuma n'umuntu uva amasezerano. Ntayihari. Uwiteka arahawe babaye, Uwiteka nashimwe cyane, Uwiteka araturengeye, Uwiteka aratwimanye, Uwiteka akoze iby'imbaraga kuri twebwe. Uwiteka hari ukuntu yigaragaje, Uwiteka hari ukuntu yiyerekanye, nawe wagiye ubibona. Imana yarahabaye, ushatse wayishima n'iyi saha. Amen. Iyaba Uwiteka atari we wari mu ruhande rwacu, iyaba Uwiteka atari mu ruhande rwawe rwose, iyi saha byabyo ariko byararangiye, imva yawe ariko yamaze kumeraho ubwatsi burundu. Iyaba Uwiteka atari wari mu ruhande rwawe, iyi saha tuvugana, wowe rwose wari maze kwibagirwa burundu mu isi y'abazima. Iyaba Uwiteka atari mu ruhande rwawe, isa wari kuba yaramaze kwicwa n'inzara. Iyaba Uwiteka atari mu ruhande rwawe, isa wari kuba yarapfiriye mu byaha. Iyaba Uwiteka atari mu ruhande rwawe, ubu ngubu wari kuba ugifite igisuzuguro kirasanzwe. Iyaba Uwiteka atari mu ruhande rwawe, byari kuba byararangiye. Ariko Uwiteka yarahabaye, Uwiteka yabaye mu ruhande rwawe, yarakurinze. Amena. Yarakurinze cyane, yarakurinze rwose, yarakurinze cyane. Uwiteka yabaye mu ruhande rwawe, Uwiteka yabaye mu ruhande rwawe. Niyo mpamvu Imana itubwira cyane ngo ugushikamisheho umutima uzamurinda ab'amahoro basa kuko akwiringira. Imana ishimwe. Uwiteka rwose yabaye mu ruhande rwawe, Uwiteka araturengeye, Uwiteka araturengeye. Iyi ni Zaburi ya Dawudi yanditse yibutsa cyane intambara nyinshi yagiye acamo, yibutsa ibibazo byose yagiye acamo bitandukanye, yibutsa ukuntu yasarishwe n'ikintu bita inzara, yibutsa ukuntu yasaze cyane abona byanze burundu, abona agiye kwicwa, abona cyane Sawuli yamufashe burundu, yibutsa cyane ukuntu inzara yabariye, akajya gusabiriza cyane ya mitima mu rusengero, yibutsa cyane byinshi bishoboka Imana yagiye ikora, yibutsa cyane inzara yose yagiye acamo zitandukanye,
bituma yandika izaburi avuga ngo iyaba Uwiteka atari wari mu ruhande rwacu, ubwo abandi baduhagurukiraga, icyambere cyaduhagurukirwa ni byinshi cyane, byakudwanya ni byinshi bishoboka, ariko Uwiteka ashimwe cyane, kuko ntabwo yemeye kudutangaho ku muhigo wabo. Uko icyambere cyo abantu barahagurutse cyane bashaka no kuyakwirukanisha mu kazi wowe, ariko icyambere cyo Uwiteka yabaye mu ruhande rwawe. Imana ishimwe cyane. Uwiteka yarakurinze, ubwo umutima bazimana, Uwiteka yarakurinze, Uwiteka yabanye nawe, Uwiteka yarakurinze cyane. Isaha rwose bari bagengwa burundu, nawe urabizi cyane, urarurwana n'abadayimoni buri munsi, ariko Uwiteka bari mu ruhande rwawe. Iyaba atarari mu ruhande rwawe babibaye bagengwa se burundu. Si uko ufite umugabo ugukunda, si uko ufite umugore ugukunda, si uko ufite abavandimwe, si uko ufite ababyeyi, si uko ufite ibintu byiza bishoboka, ariko Uwiteka niwe wabaye mu ruhande rwawe. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Yaba Uwiteka atari mu ruhande rwacu, yaba Uwiteka atari wari mu ruhande rwacu rwose, rwabisha bacu baduhagurukira iteka ryose, baba baratumize bunguri. Ariko Imana ishimwe cyane ko itigeze ibyemera, ntabwo yigeze ibyemera, nubwo yigeze ibikunda, ahubwo yarahabaye, ahubwo yaraturwaniriye. Imana ishimwe. Warahabaye Mana we, warahabaye cya gihe, warahabaye Mana we, warahabaye cya gihe tubona tugiye kubura, Uwiteka warahabaye Mana we, warahabaye cya gihe tubona iteka byose byarangiye, Uwiteka warahabaye Mana we, warahabaye cya gihe. Uwiteka yarakubereye, Uwiteka yarakubereye iteka ryose. Iyo ataza kuhakubera ntabwo nta nubwo wari kuba ukigumeka. Niyo mpamvu iyi saha nta kintu ukeneye, ukomeje gukena cyane icyo bita inkunga y'Imana, kugira ngo Uwiteka nawe n'ubundi akomeza kuyobore cyane muri uyu mwaka tugiye kwinjiramo. Reka uyu mwaka Uwiteka akomeza kuyobore, akomeza kubera umuyoboro w'ukuri. Uko icyambere cyo kumaze kumushima ibyo yagukoreye byose, uko icyambere cyo urebye cyane ngo nta handi wakura gutabaza, nta handi wakura ibyo ushaka, nta handi wakura ibyo ukeneye usibye kubikura ku Uwiteka. Uwiteka gusa wowe wenyine niwe wagira icyo akora kuri wowe, Uwiteka gusa wenyine niwe wagira icyo arema kuri wowe. Uko icyambere cyo nawe urabizi, uzi uko byagiye bigenda, ariko Uwiteka uko yakubereye Imana, akubera byose, akubera igitare mu makuba, akubera ubwishingikirizo, akubera ishobora byose. Muri make niyo mpamvu n'iyi saha ukiri guhumeka, niyo mpamvu n'iyi saha ukivuga izina ry'Uwiteka bikemera. Erega abantu bashaka no kurivuga isaha bikanga, ariko we kubera ko Uwiteka akubereye umurengezi, yakubereye ubwihisho, niyo mpamvu iteka yose n'iyi saha uracyari muri vuga. Nta byago byantera ubwoba, yambereye ubuhungiro, nta mwanzi wese wankanga, yambereye ubuhungiro. Umwami ni igitare gikomeye, umwami ni igitare gikomeye, yambereye ubuhungiro. Ntabwo nzavaho Yesu ari, yambereye ubuhungiro. Imana ishimwe. Nawe ntazandemukira, yambereye ubuhungiro. Umwami ni igitare gikomeye, umwami ni igitare gikomeye we, yambereye ubuhungiro. Umwami ni igitare gikomeye, umwami ni igitare gikomeye, yambereye ubuhungiro. Ku manywa y'igicucu, yambereye ubuhungiro.
Oh, ambera itaranijo, haleluya yambereye ubu. Oh, umwami nikiwe, umwami ni igitare gikomeye, umwami wanjye we, umwami ni igitare gikomeye, haleluya yambereye ubuhungiro, haleluya yambereye ubu, oh haleluya yambereye ubuhungiro we, oh yambereye ubuhungiro, haleluya yambereye ubuhungiro, haleluya we yambereye ubu, oh yambereye ubu, oh yambereye, haleluya yambereye ubuhungiro we, yatubereye ubuhungiro, nta handi twavana gutabarwa, nta handi twavana ubutabazi usibye ku Mana gusa honyine. Wabushakira n'ahandi hatandukanye, ariko ntabwo uzigera ubona igisubizo cy'ibintu ukeneye utari wemerera Imana ikaba muri wowe, ikaba mu ruhande rwawe. Uzakomeza cyane guhora uzenguruka, kuko igisubizo ntabwo uzigera ukibona. Uzakibona ari uko wagiye ku Mana gusa. Ku Mana yo honyine wabona igisubizo, niyo wabona ubutabazi cyane bw'ikibazo cyawe, nta handi wabukure. Muri make, icyambere cyo impamvu mujya gushaka ibisubizo ahandi nuko mwagiye mutera Imana umugongo bitewe n'ibyo mwagiye mukora, ariko wongeye kugarukira Imana n'iyi saha, icyambere ntabwo uzakura ubutabazi usibye ku Mana gusa wonyine. Ngwino wongere wemerere cyane Imana, ngwino ibe mu ruhande rwawe, wongere cyane ibe mu mutima wawe. Niyo mpamvu muri bivuze ngo ngwino utahe umutima wanjye ubemo rwose, ndakwemereye. Ngwino ndagose gutegura no kubateka yose. Tegurira Imana ibe hagati muri wowe, kuko niba hagati muri wowe izakomeza kukuyobora kandi izakomeza kukurinda. Amena. Imana niyo murinzi wawe wo kwizegwa, niyo gicucu cy'iburyo bwawe gihoraho, izakurinda amajya n'amaza, none no mu bihe bidashira. Izakurinda amajya n'amaza, none no mu bihe bizashira. Imana irinda Abisiraheli, ihora iri maso ntisinzira. Guma mu izuba ntirizakwica, nijoro ukwezi ntuza gutinya. Izakurinda amajya n'amaza, none no mu bihe bidashira. Imana ishimwe cyane. Izakurinda mu majya no mu maza, none mu bihe bidashira. Icyambere cy'Uwiteka azagumya gukurinda. Icyambere upfa kumwemera ukavuga ngo ni wowe gusa wenyine abonaho ubutabazi, no gusa wenyine abonaho uburinzi. Ibyo birahagije cyane. Mwemerere cyane azagufashe, kandi yiteguye kuba yakuruhura. Ibyo waba wikoreye byose, Uwiteka ari mu ruhande rwawe. Icyambere cyo kuba ari mu ruhande rwawe, nta mubisha n'umwe uzigera kugeraho. Azakurinda, ntabwo azakurinda kubera ko ikintu nako gifite. Uko icyambere cyo ushobora no kuvuga ngo ngiye ngo mfite uburinzi bwanjye bwagije, ngo mfite imbwa zirinda n'abasekirite n'abasirikare n'ibiki byose, ariko iteka ryose ugapfa kuko Uwiteka ntabwo akurinze. Icyambere cyo mbere Uwiteka akurinda, abari hejuru yabo bose wakwirirwa cyane uvuga ngo bakurinze, aho ukavuga ngo ubutabazi bwa mbere mfite ni ubuturuka ku Mana. Kuko ufite ubutabazi buturuka ku Mana, ukaba ufite cyane uburinzi buva ku Mana. Ibyo birahagije. Rero ibyo wakora byose udafite uburinzi buva ku Mana, byose ni ubusa. Emerera Imana cyane, emerera Imana cyongera isura cyane, yongere ikurinde, kuko nikurinda izakurinda uburyo bwose bushoboka, bumwe cyangwa bubiri, kandi uzayibona iteka ryose. Muri make iza mu ruhande rwawe, kandi izakomeza no kukurinda. Wowe icyawe icyo usabwa nta kindi, ni ukwanga ikibi n'igisa nacyo, maze ukemera Imana ikaba yakuyobora mu buzima bwawe bwose bwa buri munsi. Amena. Emerera Imana cyane, igihora ikurengera kandi igihora igushyigikira. Kuko icyambere cyo Imana ikintu yanga icyane igisa nacyo, nta kindi cyane Imana yanga. Maze uburinzi bwayo iteka yose buzakugumaho, kandi izakomeza cyane kuba yakurinda. Wowe ntugire ubwoba, rwaba ari urw'ibihe, rwaba ari urw'ibintu runaka, Uwiteka ari hafi yawe. Nubwo bitameze neza, none n'ejo bikagenda, ntabwo woba bw'ibihe,
humura Yesu ari ku ngoma. Kuba Yesu ari ku ngoma ntugire ubwoba bw'ibihe. Icya mbere cyo yarahabaye, nawe wabonye rwose ko byari bimeze mu ruhande rwawe, ubona byaranze burundu, ariko Uwiteka agiye kurinda, agushoboje kuba wamurangiza umwaka ukiri muzima, ari wowe n'umuryango wawe. Mugomba cyane gushima Imana ko Imana yarahabaye. Mureke dushima Imana, mureke dusenge Imana, ariko banze cyane wisuzume, banze cyane ubwisaba Imana cyane imbaraga z'ukuri, ko nawe urabizi uko ugiye witwara cyane muri uyu mwaka washize 2022. Then ubwira Imana mwaka wa 2023, Imana izongere cyane, yongere cyane kuyobora nko kwambika imbaraga zidasanzwe, uburinzi bwabwo bwongere bukubeho iteka ryose, uko abantu benshi cyane bagiye bacika intege mu byo butandukanye, ariko iyi saha emera Imana yongere kuyobore, yongere ibana nawe iteka ryose, kandi yongere cyane kubera umutabazi, yongere cyane kubera urumuri, kandi yongere kumurikire cyane uko bukeye nuko bwije. Nta kindi kintu wakora, nta kindi kintu gusaba, nuko wemera cyane ibyaha byawe byose, maze byose bigatwikirwa, byose bikavaho burundu, maze ikabikuraho, maze ikimenyetso cy'amaraso ya Kristo cyakuboneka iteka ryose, ukaboneka uri umuntu w'umumaro, ukaboneka uri umuntu udasanzwe imbere y'Imana. Erega uri umuntu w'agaciro cyane imbere y'Imana. Niyo mpamvu Imana ihora ikurinda. Nta kindi kintu Imana igutegereje, ni ukugira ngo uze wihane, uvane cyane mu bintu bitandukanye, byaba ari ibyaha bitandukanye, byose ubyihorere, maze wemerere Imana cyane, yongere ibe hagati muri wowe. Icya mbere reka uritabaza muri murikira abantu bose, kandi ugomba kumeza ukabamurikira cyane, ugasaba Imana imbaraga z'uko igushoboze cyane kuba wakongera cyane, ukagira imbaraga z'umwuka zikwiriye, ugwize cyane urukundo hagati muri wowe, wivanemo cyane ibintu byose bitandukanye, maze uriya mwaka kubera umwaka udasanzwe. Mureke dusenge Imana, mureke dusenge Imana. Uri Imana nziza, uri Imana ifite imbaraga, uri Imana ifite ubutware. Turagushimiye rwose Mana, turagushimiye ko abaye mu ruhande rwacu, ibyacu byarangiye burundu rwose. Ariko Kristo muzima Mana, iyo utaza ko rwose Mana mu ruhande rwacu, rwabishe Mana baduhagurukiraga Kristo muzima Mana, baratumize bunguri. Ariko Imana ishime kuko ntabwo yemeye ko tuba rwose umwandu wabo, ntabwo yemeye rwose ko tuba rwose ibyo bashaka. Waraturinze, waratwimanye, waradushyigikiye Kristo, wakoze iby'imbaraga hagati muri twebwe. Twabonye ineza yawe, twabonye urukundo rwawe, twabonye imbabazi zawe Mana. Uwiteka warahabaye, Uwiteka waraturwaniriye, Uwiteka waratwimanye, Uwiteka waratuneshereje, wakoze iby'imbaraga, wakoze iby'ubutwari Mana, ngo bimenyekane ko ari wowe uri kumwe natwe. Turagushimiye cyane ko utaturese, utatubaye kure, ahubwo wakoze iby'imbaraga mu ruhande rwacu Mana. Uwiteka twarakubonye, twabonye ineza yawe mu izina rya Yesu Mana. Turagusabye ngo ukomeze utwambike imbaraga aho twakize intege hose, nikomeze utwambike imbaraga Mana. Muri uyu mwaka twinjiyemo 2023, uzatubera umwaka udasanzwe, tugwize imbaraga z'uburyo bwose bushoboka mu izina rya Yesu Kristo, kandi uzigaragaze, kandi uzatubera ubwihisho, uzatubere maso. Imana ifite imbaraga Mana, tukwishingikirijeho, nawe gusa twiringiye, nawe gusa twizeye. Utatubaye hafi, ibyacu byarangira, utatubaye bugufi, ibyacu byarangira. Niyo mpamvu tugukeneye kugira ngo komeze utubere ubwugamo, komeze utubere byose, komeze utubere Imana nyamana, komeze utubere ubuhungiro mu izina rya Yesu. Ugira imbaraga, unetraliza kuri twebwe, ugira imbaraga Mana, udukuraho, komeze utugere iteka ryose. Dukeneye ubwisho bwawe, dukeneye ubutabazi bw'Imana, dukeneye uburinzi bw'Imana, dukeneye igitinyiro cy'Imana mu izina rya Yesu. Mana, tubere maso uyu mwaka, udushyigikire uyu mwaka, utubere maso mu izina rya Yesu. Urakoze Mana yuko murengezi mwiza we, ijambo ryawe ritubwira cyane ngo nimuguma muri njyewe, amagambo yanjye akaba muri mwebwe, nimusabye mushaka byose muzakibona. Turagusabye rwose twizeye yuko uri mu ruhande rwacu, yuko utazigera utureka, yuko utazigera udutana Mana, ahubwo uzakomeza guturinda mu majya no mu mazi, uzabana natwe Mana. Turabyizeye, nubwo intambara ari nyinshi,
ibibazo bikaba byinshi, ariko turakwishingikirijeho. Reka uburinzi bwawe Mana bukomeze butubonekeho iyi minsi isigaye. Uturinde impanuka, uturinde impfu zitunguranye, uturinde ibisazi, uturinde rwose Mana, uturinde imigambi y'umwijima mu izina rya Yesu. Ahubwo utubere maso, ahubwo utubere ubwugamo, ahubwo utubere igitare kiza, ahubwo utubere ubuhungiro, ahubwo utubere byose. Tuwemere yuko dukorwa n'isoni, tuwemere yuko tumwara, uko ijambo rimbwira cyane ngo ku Mwami Imana izantabara. Nicyo gituma ntamwara, gituma nkomera amasenge akamera nk'urutare. Dushyigikire cyane, utubere ubwugamo Data, utubere igitare cyiza. Urakoze Kristo, urakoze kuri mu ruhande rwacu, urakoze kudushyigikiye, urakoze kuri bugufi bwacu, urakoze kutugarutseho, urakoze kuduteye inkunga, urakoze Mana yuko wongeye kutwigaragariza, wongeye kutuyereka, wongeye kudutabara, urakoze yuko wongeye kudushyiraho uburinzi. Mana ishimwe kuturinda twebwe n'abacu bose mu izina rya Yesu. Mana turagushimiye, reka gusira ijambo ryawe abantu benshi, abantu bahembugwe, abari mazu bahembuke, abari mu ntambara bahembuke, abari mu bibazo bitandukanye bahembuke mu izina rya Yesu. Imana y'amahoro, urakoze Kristo muzima, urakoze kuri mu ruhande rwacu, urakoze kudushyigikiye, urakoze kuri bugufi bwacu mu izina rya Yesu. Ndashimye byose kubikoze kandi kubikoreye kwiyubahisha. Sogeye n'isi Imana kubikoze kwa Kristo Yesu umwami wacu. Amen.